ariko rwose umuganga cyangwa tuvugana nyine ariko mwari yandanira mubukajyanye na gahunda zo mu kazi rwose mbona navuga ngo ndabasoma ambabare neza ngo gukubita umugore kuko tumva atari byiza gusa si ko nza kubita umugore wawe ako rwose ubu wibagiwe ko arinjye waje wawe unasanga ufashe umugore ugiye kumukubita si njyewe wabakijije nasubiza ngo umuntu mwese muri kamwe nshuwe n'ibyo muri nase ushatse kuvuga ko usigaye mu nzoga ugasinda ukibagirwa ibyo wakoze nk'aka mugabo wabonye umukobwa rero Nandy, umukozi mushyashya. Ubu noneho nta mikino nka yandi yabanza nabaho. Ukumva? Ubanza ukanyumva ntabwo uri buze kuburya. Inda yawe ubundi. Mu kujya guhiga, umuhigo tayari. Ntabyo guhusha. Urukumva?
kandi mukankora akazi neza. Kunda mutangiye kurana ukuntu usakiri kare utaratangira akazi. Apa hari ibyo kuzana gutiritana mu kazi? Turumvikana? Sibye ko Nandy atanakwitiza. Byose nabyumvise kunyiteza ko rero ndakeka mwumvise mwese nta mpamvu yo kwirwa mfukuye nubwo uri kumeza ariko ntibyari byiza guhura wandike neza hanyuma urebe uburyo uza ku kuzimwoherereza cyangwa uzizanye zisinyeho ubone kuzimwoherereza ku mayimeri yawe ndabona bayashyize ntakibazo hanyuma ngiye kugucuma n'ubundi mu rugo ndabizi umudamu ntawari ariko agiye kuhashyika ugatwara yitokuma warabizi aho ari bujyane n'icyo ari bukoresha niyo yibahereze ni ngombwa ubundi nawe uze kubikurikira twara muri iyi lisite nimara kubitabinga muri sisiteme yacu uyimfowadinga sangiza cyane kubona batangiye kumenyera hano hantu cyangwa bimeze bite ni gace gake nyine nk'abantu tugitangira ariko byuma biraza hari icyizere gifatika byo gutanga nibyo nta bintu bishyashya tutazanyemo barimo kubaza wenda ubone basubiyeyo batabibonye ntabwo byabura kose ntabwo byabura ariko ntabwo ari byinshi buriya ni ukuza kubitangira bije nabyo tukabizana iyo umuntu agitangira nyine ntabwo uhita ubona ibintu byose abakiriya bashaka ntabwo ntaha kuri ku mpande zikurikira nyine umuntu azareba uburyo yabizana nyine bikajyamo gusa niba azajya baza bakakubikubaza jya ukora lisite y'ibyo bintu umenye ngo babajije iki dusanga tutagifite kugira ngo badayuta ntuzi niyo uko abigenza ariko n'umwe ndabyandika ariko nsigaye mbona ugera mu rugo uhita uryama unaniwe akaniko kanya nari mboneyeho n'ubu nta kintu urashaka kumbwira kuri biriya bintu kuri iriya kese yabaye yanjye na Patrick ejo bundi mu rugo Nandy kugira ngo akazi kagende neza ni uko tugomba kuyaduhanahana amakuru ngewe nawe ku buryo icyo ngezeho ugomba kuba ukizi nawe icyo yagezeho nkaba nkizi ibyo bintu nibyo amakuru aba akenewe kugira ngo akazi kabashe kugenda neza ese hari misiyo mu zo nakoze zose hari izo mabuje yigeza kuganirizaho cyangwa se yigeza kubwiraho ibyo byihorere tuba twaganiriye na mabuje iriya misiyo yawe na lucia misiyo yo kujya gushaka lucia wabikoze neza kuko yambwiye uburyo byagenze numva cyakoze uri umuntu w'umugabo nubwo nyuma nyine byaje kurangira karira bacitse adapfuye ariko wari wagerageje nk'umugabo warahatanye ntabwo byoroshye ariko buriya narabikubwiye sinibaze impamvu baramubanje badashobora gufata murumuna wanjye nka muramu wabo
nimba habayeho kese nk'iyo ngiyo babasha kumenya ko turi abakwe b'iwabo babubaye n'ejo bundi ntabikubwiye ngo uvugane nawe kugira ngo bigende ako se hani wowe ndakubaza kese yabaye ya Patrick aza kumvugutira mu rugo ukanzana mu bya Patrick na Kevin ubwo ibyo bintu urumva bijyanye none si ibyo byatumye Patrick aza kumvugutira mu rugo ese ubundi mwapfuye iki twapfuye iki ko naraje nsanga yaseza amaguru ku meza hariho n'inkweto ndambwira nti wakicaye neza ushyize amaguru hasi urabona utari kwangiriza ikirahure bya ishyisa ngurukana ukagira ngo inkokoroso wabyukaga mpakara ntukagira kuri kambwira ngo nta kintu na kimwe nakuye iwacu agira ha yambwira ngo yanankubita amfata mu majosi je ibyo bintu ntago nabyizera kobera ko ntago nari impari none se ntago nakubwiye ngo ujye kubaza uriya umusekereteri wawe ntago wamubajije ubu none se urumva n'abandi kubeshyira ngo nungwe iki hari ikintu uzi ngiye mfana Patrick umva igisubizo gihari ni uko bariya ni abantu b'abagabo burya buriya kuba mutakirimo kumvikana neza buri kibazo cyose kirakomoka kuri Zari kikaza kuri Zari Patrick na Kevin kirakomoka kuri Zari ku bundi oya ibyo nta nubwo byagakwiye gutuma nyubahuka kuri kariya kageni karanagasubira ushaka ko ibintu bigenda neza ko ngewe ntago naza kubyivangamo banza uvugane na musaza wawe kiriya kibazo cya Zari gikemuke noneho murumuna wanjye niyongera kugusagararira ubwo nanjye nzamubaza icyabimuteye ako si ibibazo bya Zari ubundi kuriya niko bakundana ubundi se njye sinanabizi sinanabyumva kuriyo niko bakundana yagakwiye ibibazo kugirana na Kevin ariko nabwo numva abantu bakuru kuriya ntago ari abukwirirwa bagirana ibibazo bingana kuriya ubundi ari Patrick na Kevin tutamuvugisha mubwire ati ibi bintu ariko njyewe Kevin yambwiye ko ari we wakundanye na Zari bwa mbere none se amahitamo ni ayahe none se ubu ngubu mubaze njye njya kugushaka ntaba ex wari ufite ubu se nijye twakundanye bwa mbere mbere yuko dukora amahitamo njye ndumva ntaba victime yabyo ntabwo nakomeza ngiye kuba victime yabyo noneho nawe nabikubazaho ukagira nk'aho wagira ngo reka nkubwire ibyo bintu tubyihorere hano turi mu kazi njye nari nkunyuzeho ngo dutahe reba dutegure ibintu dutahe tujye mu rugo sibyo tagira n'umukiriya winjira aha ngaha asanga turimo kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo ibintu nk'ibyo ngibyo urumva ari ibintu byoroshye karire wanyumvise nimba ushaka kugira ibindi bintu mbaza tegereje tujye mu rugo hano turi mu kazi dore abakiriya bari kubwira ubwo nawe uze kumpa umwanya ntiwongere kumpagurukana ngo ugende mbwire ko unaniwe biratera kuko byatangiye njya kuzana kugira ngo ubura Lucia kikumuzana ugeze imbere ya mabuja byabaye ngombwa yuko mubeshye urukundo mubeshye ko twakundana umva niyo nzira byaciyemo kugira ngo ugeze kuri mabuja Lucia meze bitari ko utambwiye ukuntu gahunda zimeze bagamubaza nahoraga nkubaza ukuntu bimeze ntumbwire urabona n'ubundi ntacyo tukiramira ibintu byose byaramenyekanye wambwiye mu ncama cyo ukambwira wenda uko byagenze tubona amakuru ya ka gahungu ka k'inshuti yawe sha wembwira Steven ni umugome noneho nari naratangiye kumukunda ariko aho yanigiye aho yanciye umuti yego nyine n'ubu karacyarimo gakeya ndamubeshya ariko ndabona bitakirimo kumubeshya nashatse kuvuga iki ndumva nanjye natangiye kumukunda